bakunzi ba bigaruka series twangiye kubashimira ku mwanya nk'uyu nguyu imbere ya kamera turabona abatumirwa babiri na bakinnyi batoye bakina muri bigaruka harimo uwo tumenyereye ku izina rya Nandy undi tumuzi nka Thierry tubazi kuri ayo mazina ariko batangira batwibwira ibi biryo turareba umusore wibiye Thierry umusobwe tukabonayo Nandy twatangira Thierry twibwira amazina yawe kugira ngo n'abakurikiye iki kiganiro babashe gusobanukirwa nyuma ya filime witwa nde kwanza murakoze cyane kuba munyashyiriye hano muri kino kiganiro ubusanzwe nitwa ngizwe n'Imana Olivier mu buzima busanzwe ariko muri film iyi bigaruka series nyinamo ndi Thierry musaza wa Zuena murakoze umuso bwawe turabona Nandy murakoze nagiye nitwa Mwaza Pascaline kubanzi nkoresha imbuga nkoranyambaga ni Facebook nanjye nkina muri bigaruka nitwa Nandy ya ndi bad girl okay turabizi filime kuri iyi nshuro ni umwuga abantu benshi bayobotse kandi ni umwuga dufite ubuhamya ko ugenda ubeshaho benshi batandukanye mu buryo butandukanye ukabongerera kumenyekana guhura n'abantu batandukanye ese mwebwe iyo murimo gukina filime cyane cyane nkawe Nandy ngende ba filime nkabona ufite karakteri nyine itari nziza hari aho ujya kwiteretera umuhungu ukamubeshya ngo uramukunda nyamara ushaka no kuzamwica ahubwo iyo abantu mubana mu buzima bwawe bwa buri munsi nka Pascaline barebye filime noneho nka Nandy iyo bagezemo bakubwira iki birabatungura kuko abantu banzi neza ntabwo umutima wo kugira amahane cyangwa se wo guhemuka ngo ugire ahubwo mu bantu banzi neza bazi ko mpora nishimye none ukoresha irihe banga kugira ngo wambare iyo karakta itandukanye neza na Pascaline mu buzima busanzwe nta rindi banga rihari ni uko Nandy mba ndi mu kazi Pascaline mba ni mu buzima busanzwe ngomba kubana na sosiyete Olivier njye ndeba bigaruka nkabona ufite mushiki wawe bita Zuena mufite mama wanyu ariko nkabona uri umuntu uhishira mushiki we ibintu by'amakosa rimwe na rimwe mushiki we aratwite akabeshya ngo ntabwo atwite nako akaba adatwite akabeshya ngo aratwite kugira ngo abone indonke z'amafaranga avanye kwa bigaruka ari wowe mukabimufashamo eske ubwo buzima bwawe n'inshuti zawe zo hanze ubimanaginga gute ntabwo iyo bagezemo bakwita umutekamutwe cyangwa se umwisikoro urakoze cyane ubundi mu buzima busanzwe njyewe nkunda kurwana ishyaka nta nubwo nkunda ikintu cyaza gitera umuryango wanjye cyangwa abavandimwe giturutse hanze kugira ngo kituneshe yego cyane ko nemera ko abishyize hamwe nta kibananira yewe nubwo byaba ari mu kibi ariko bishyize hamwe gusa naje kwisanga ndi kumwe na mushiki wanjye nanjye nubwo nagerageje cyangwa nkomeza kumuhishira murwanira ishyaka nzi neza ko mu mutima wanjye atari byo ariko naje gusanga hariyo kese umuntu yibonyemo ntabwo nari kumushyira hanze cyane ko ndi musaza we mukuru uzi neza ko muri filime nabaga hanze naraje nsanga ni ikibazo gikomeye ntabwo nagombaga kumusenya mu mushyire ku gasozi nagomba kumufasha niriya nda naje kumenya ko ari bari uko njye na mama twari tuzi ko ari inda nyayo iyo bamubizi neza mukurikiranye episode ari episode ya 9 15 nizibanza zose muzazirebe neza uzasanga naje gusanga nyuma twaje kumenya neza ko yanda yari baringa ariko se twari guhisha umwana wacu mushiki wanjye ngo bigende gute so rero abantu mu buzima bwo hanze ingisha ikomeye irimo nuko babwira ni
malgré ikibazo gishobora kuba mu muryango ukabona mushiki wa cyangwa musaza wawe nti muri guhuza ku kintu runaka gerageza umurwanire ishyaka ahubwo umukosore mugira ikintu muzabigarura ariko utamutaye hanze kuri rubanda kuko umuretse ni ndese waza kumufasha none se ko tumenyereye ko akenshi agatinze kazaza aramenye haruguru nkuko bavuga mu kinyarwanda kandi byishwe birangiye bitoze nyirabyo akamara ese iyo bigeze biramutse ari nko mu buzima busanzwe bikaramuka bigeze kumugaragara utekereza ko nko mu buzima busanzwe muri filime uko biba bimeze mu buzima busanzwe utekereza ko nta buryo bya kwafekta ho mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri sosiyete ubamo ikuzengurutse ubundi ibintu ni bibiri iyo urugamba rutangije eyida uratsindwa cyangwa ugatsinda ariko iteka uharanira gutsinda nabira rero tubifata nk'urugamba hari inshuti zawe ugerageza kwegera ukazibwira ukuri ukazibiruti rero hari urugamba natangije cyangwa se hari ikibazo nisanzemo nta bundi buryo nare kukikuramo ndi guhangana n'uwo nakwita umwanzi nyamara si umwanzi si mwanga ariko nakisanzemo shaka ko nubwo namutsinda ariko nyisokamo bimaze kurangira nkazagena na matrero nubwo byagenze kure nubwo nagutsinze cyangwa se nubwo wambonye nk'umuteka mutwe ariko burya mutima wange siko narimeze ahubwo doraho byaturutse dora impamvu nabirwaniye ariko doraho mpagaze impande zose mu kazi kavaringa umwe ntakomereke n'uri ntakomereke ariko mukiyunga nyuma iyo niyo ntambwe ya mbere yo kujya ngumanika amaboko uruhande rumwe rusenye urundi rutsinde kandi baje bagutera so bisaba kugira ngo nihagire uruhande uza kwa Fabrice cyangwa guhungabanya rwani ishyaka kuko nabyo harimo kurwana ishyaka yego tugarutse ku ruhande rwa Nandy Nandy ubundi njyewe nkureba gutya mbona tuje ariko ubundi ari amahane na buriya buryarya ubundi ntabwo ujya ubirota iyo watashye aya ntabwo ubirota ikibazo rero nshobora kwibaza nko kuri Nandy urabona season ya mbere yarangiye mu by'ukuri bigaragara ko uri umukobwa umuntu akwiye kwitondera no kugendera kure cyane ko nka nyina w'uriya musore mwari kumwe we yaranabirengera avuga ati ejo ndi kureba ntabwo mbona ni neza ku mwana wanjye ese Nandy mu buzima busanzwe hari nk'abakobwa ujya ubona bafite nka character imeze nk'ibiba wambaye muri filime yo ugenda nko mu mahirwe mba mu bashuti banjye nk'abo ariko wenda nshobora kubona nk'umushuti umushuti wanjye nkabona niko ateye ku ruhande rwawe ushobora nko kumugira nk'ihe na birangira nabi ubu nawe muri bigaruka bizarangira nabi ko biri kose njye ntabwo bizarangira nabi cyane ushobora kuzasanga nitagira nkashyiramo n'imiyaga ariko bo iyo ari mu buzima busanzwe arabikora ntiyibuke ko hari igihe kizagira bikamugaruka Nandy ni mu masene yose tugenda mugenda mukina muri filime wambwira nk'umunsi ujya nko kuri tere ugiye nko gukina filime bigaruka nka sene wasomye ugahita uvuga ngo wa iyi sene ariko singe ndota nyigeze imbere ngiye kuyikina ni nk'iyi mbega ikibazo gikomeye ndetse nabonye warebye itangiye kuyikina uri ku isoma cyangwa se umudirekita ari kuyibasomera ugiye nko gukina ho gati wawu iyi sene pe reka nze nyitwike noneho nanjye ndimo ndatereta umuhungu ndetse nanjye ubundi mu buzima busanzwe ko umuco wacu wa kinyarwanda uvuga ko nta mukobwa utereta umuhungu ubundi wowe wakunze watereta nshobora kudatereta ngo mpite ngenda sitireti nshobora naho kubinyuza ku nshuti ze ukagenda muri manemu nkajya ngenda nyura mu bihura ko bikazarangira mbonye inzira ubundi se ubivuza byagutwaye nibaza ko ubu ngubu ndumva nta kibazo ariko kuri njye ndavugira abandi ariko kuri njye ntabwo simbizi cyangwa se ko nabishobora kumpita numva mfite nk'ikimwaro
gusa kubwiye hoye mese nta wundi kuva mu buzima busanzwe bwawe wigeze urya indobo kugukati Mana in the pool. The chosen chocolate pill. I got to have his twist and even to be sad. Munara Tereta, I got to. Okay, now, but now makes it with Yamuzi. Ain't I'm fit? No, I makes it was fit Najamut and Lucanero, a cutty, a chamber, and now go cut it up. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Abandi ngo sibyo ubwo nanjye simbiza ariko karagaciyemo nge nago ndi mariye yego ariko ndu umusore ukuze cyane kandi kumbona utoshye se nk'umwana w'imyaka 18 18 ubona ubona ubwanwa n'imvi zaje ariko ndu umusore kandi Imana ningirira ubuntu nzarongora nshyire mu mago nk'uko bavuga muri iki gihe nzabatumira mwese muze mu kunda ngo dusangire Umukobwa wo Nandy ndiba ndirinda kumubaza icyo kibazo tukiri hano hafi ese Nandy filime yanyu season yayo ya kabiri mutekereza ko izatangira ryari kubyo turimo turategura muri iyi minsi n'uburyo ndi kubibona yego kuba ngaho mu cyumweru kimwe n'igice cy'ibyumweru bibiri aba yabagezeho okay ni iki mwabwira abafana banyu abafana bacu turabakunda nyamuneka mugende mukore subscribe like share na comment kugira ngo natwe tugera kandi mudufashe no kugeza ibihangano byacu kure yego kuko tubafitiye byinshi byiza biri imbere I'm going to go to the house. Nakoze namwe twakirana.